Ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator My family, my first ministry. Turabakunda cyane kandi turabashimiye kutugana, tubashimiye inkunga yanyu ikomeye yo kudutega amatwi. Ikindi tubashimiye nuko bimaze kuba ndishimye. Ndishima iyo numvise umuntu warubihiwe mu rugo ambwira ati gose ubu ngubu ndanezerewe. Ndishima kandi izo report ubu ngubu murabizi ko njya mbaha report umwaka urangiye, ariko kugeza ubu sofa tugeze mu kwa gatandatu ibintu biraryoshye. Mbabwiza ukuri ibintu biraryoshye, mfite ama message y'abantu benshi nzababwira umubare w'abantu bari kugenda bahindura imyumvire n'imirebere ku kintu kirebana n'urugo. Biragatsindwa, ntabwo divorce ari umuti w'ikibazo urambye. Rero thank you so much. Tugiye kuvugana ku bintu bibiri umunsi, bibiri bikomeye, inkingi ebyiri zikomeye zuba ku rugo kandi byoroshye ko zisenyuka. Turaza kwiga bivahe ubundi bisenyuka habaye iki, biva kuri nde hagati y'umugabo n'umugore, ninde muntu ubanza gusenya izi nkenge. Ese ubundi ninde muntu muri twebwe umugabo n'umugore uba wifuza ko ibintu bisenyuka, kuko at the end bisenyuka kandi twese dushaka kubaka. Izo nkingi ebyiri mu rugo ngiye kuzibabwira ni inkingi yitwa urukundo, ni inkingi yitwa icyizere trust. Umuntu udakunda gukundwa ambwire muri comment, ashyiraho akantu kavuga ngo ni njyewe. Urukundo n'ikintu cyitwa trust, ikize ni inkingi zikomeye nshaka kuvugaho, hanyuma tuzijye muzi niturangiza twubake. Izi nkingi zijya zisenyuka, ariko kenshi zisenywa no kuba nta profondeur ya fondation twari dufite. Ubundi inkingi inzu uburebure bw'inzu buva mu burebure bw'ubujyakuzimu bwa fondasiyo cyangwa se umusingi. Turabyumvikanye ibyo ngibyo, tubiziranyeho, turabyumvikanye. Ruvuga ngo inzu izaba ndende cyane, batinda bakora muri fondasiyo baramanuka hepfo cyane bagakomeza muri fondasiyo nyine hasi bakora umusingi ushobora kuzasiporta cyangwa se kuzaheka uburemere bw'inzu ijya hejuru. Turabyumvikanyeho. Hanyuma izi nkingi zacu zitwa love, zitwa urukundo, n'izitwa trust, zitwa icyizere. Ese iyo tugiye mu rugo twese turazinjirana mu rugo, kuki zisenyuka easily? Natekereje ndavuga nti ese izi nkingi urasa uko ziba zihagaze zidigadiga ku buryo zidafite profondeur, zidafite fondation ikomeye? Ako kantu tubanze tukigeho. Love, urukundo ubundi ruvahe? Ubundi ahantu hambere bipfira nuko twinjira dufite imyumvire itariyo ku kintu kitwa urukundo. Twinjirana urukundo mu rugo, mu rukundo nyine. Ubundi ubwarwo tuba twibeshye, noneho twarangiza byasenyuka tugatekereza ko twari turufite. Ariko reka mbanze mbabwire, ubundi tuzi ngo umugore washimye uriya mugabo yamugaraga inshuro 10 ku munsi, akambwira ko ndi mwiza, akampa amafaranga, atambajije ngo nayiki, ntandakarirege, nakoze amakosa, ntambwire nabi, umuntu udashobora kumbwira nabi. So iyo usobanuye ikintu definition twita urukundo ubundi twinjirana mu rugo, n'ukuntu duhita dutekereza ko tudahari iyo tuhageze tukamara kubona papa tunatungahe tatatatata dukubitana, ugahita uvuga ati yewe ya nkingi nayibeshyeho, uyu muntu ntankunda. Ahubwo reka mbabwire, tubanze tujye muri fondation. Ubundi iyi nzu uri kubona iri gusenyuka, amafisure n'ibiki, abahanga b'aba engineer ntabwo bahita bapfuka hahantu inzu yatangiye
ibikuta byatangiye ikibazo kiri mu gikuta umuntu wese uzi kubaka ahita atekereza ati fondasiyo y'inzu imeze ite tujye muri fondasiyo y'ibintu tujye mu musingi ubundi urukundo wa ninde muntu wagukunda urukundo ukumva aragukunze koko urukundo ntago ari kubwirwa neza bya bindi tujya twibeshya urukundo ntago ari guhamagarwa inshuro 10 urukundo ntabwo ari kubwirwa kuri mwiza urukundo ntabwo ari kumuntu yaguha amafaranga ayafite atakubaza ngo ngwiki bitandukanye kure cyane nibintu twita urukundo au départ sibyo ari naba type aravuga ati uriya mukobwa usibye ko abahungu akenshi bo ntibareba umuntu ugukunda bareba umukobwa ufite mu mutwe umukobwa uzavamo umugore mwiza uriya mukobwa aritonda nabo sibyo kuba byibeshyaho uriya mukobwa ntago avuga ariko se wowe wajya gutukana na fiancé wawe muzapfikize mukira fiancé nari ikintu mwapfa ngo uriya muntu yavamo umugore umuntu ntimubana ntimuri abana ntunamuzi wenda nari n'umuntu wabajije umwana w'umukobwa se kumenya ngo azavamo umugore yewe biratandukanye cyane kuko ubuzima bwa gikobwa butandukanye n'ubuzima bwa kigore iyo mu biroroshye rero ko umuntu yibeshya ku wundi yagera mu rugo agahita abona ko amwibeshyeho uriya mukobwa arubaha abagabo bakunda kubahwa abagabo bakunda icyubahiro abagore dukunda gukundwa abagore dukunda urukundo ariko n'abagabo si uko badakunda urukundo ahubwo nuko gukundwa kuri bo biri obvious bakundirwa mu cyubahiro iyo umugabo wamwubashye abona ko umukunda mu gihe abagore si uko tudakunda icyubahiro ahubwo icyubahiro tukibonera mu rukundo muri kumva icyo kintu ni ibintu bibiri bitandukanye hanyuma tugaruke dufate fondation y'ibi bintu bibiri ndashaka kubigendesha hamwe urukundo rujyananye na trust n'icyizere umuntu afite icyizere ese ubundi icyizere kivahe urukundo ruvahe fondation yabyo ivahe nujya kwiga ikintu cyitwa urukundo nujya kwiga ikintu cyitwa trust icyizere mbabwire ibanga rikomeye uyu munsi iki kiganiro icyamuka kirebwa kongera ukagisubiramo kuko ibi bintu bizagufasha inshuro nyinshi cyane mu gukemura amakimbirane yo mu rugo bizagufasha kutirukanka ahubwo uzashyira ibirenge hasi ubanze witegereze ujye muri fondasiyo y'ibintu twagiye kujya muri fondasiyo y'ibintu kujya mu musingi kujya gucukura cyane ikintu cya mbere bizagusaba yaba kuri love yaba no kuri kote yitwa trust biragusaba kwiyinjiramo wowe ku giti cyawe umwanya umara uri kwibaza niba umuntu mubana gukunda niba umuntu mubana agufitiye trust umwanya umara utekereza ku bintu byuriye reka nkubwire ngo ndawufuhiye cyane ahubwo uzagarura amaso yawe uyinjize muri wowe umara umwanya uvuga ngo ese ubundi urukundo mvuga ndarufite mbere yuko nifuza ko abantu bankunda uyu mugabo cyangwa uyu mugore ankunda nge ndikunda inshuro nyinshi umuntu akunda urukundo yifuza kuruhabwa bingana n'urwo atifitemo ibyo ukeneye muri wowe reka nkubwire ngo icyizere n'ikintu cyitwa urukundo ni ibintu bikomeye biremereye ku buryo umuntu yari akwiye kuba byifitemo mbere yo kujya kubisabiriza ahandi izindi biki kintu muri kubyumva warukwiye kuba nk'uko umuntu agira amaraso ye umuntu akagira oxygene ye nubwo tuba umwe umugabo n'umugore ariko burya turahira ko tuzatandukanywa n'urupfu nta muntu ugira oxygene ye kandi hari n'igihe usanga umugabo n'umugore mudahuje amaraso umwe afite O undi afite kirezisi kiri negative ku buryo no guhana amaraso abo bantu bidakunda keretse wenda abadoneri universeli ba O icyo nkivugiye iki nkivugiye ngo nk'uko uzi umuntu arira mu nda ye ukaba wakwiyangiza njyewe ntago kuba ndi umwe na Herve ntago Herve ashobora kunywa amazi ngo atembe mu nda yanjye ntabwo ashobora gukora siporo hari njyewe yikorera nka siporo ndi kumureba ndaho ndi njye ndareba siporo ari gukora mu kanya njyewe nkafatwa n'imbwa
najya kumva nkumva ndakratse nk'amaguru ah ngira mfasheshe kandi we yahoza akora sport nkumva uwama bishoboka nkana mutuma nkambwira nti wankore sport ubwo akambwira ati we ngwiro ngukoreshe sport yambwira ati eguka gato zamura kuguru geze hano bikananira sport ayikorera mu mubiri we ibyarya abirira mu mubiri we ibyo akora abikorera muri we ntabwo bishobora kuza muri ngewe keretse abimfashijemo nyine nange ubwanjye nkakora ibyanjye nta muntu urira mu nda yundi keretse mpaye nkarya kandi nabwo mpaye simbashe guhekenya no kujundika no kumira ujye mu bitaro nyine urarwara yo wananiwe ibiryo uva ku biryo ugugapfa mbabwira akantu kamwe ninanirwa no kubaho mu buzima kubaho mu isi ifite ibibazo kubana na challenge no kwihanganira ibintu tubona hano hanze bikomeye kandi uko imyaka igendiza niko ibintu bikomeye bihari sinakwijeje rwose nk'ukuri inzira ku murima kw'ibibazo bitazashira birahari kandi uko imyaka igenda yiyongera kugenda ukura niko uzajya ubona ibibazo byabaye byinshi abapfa uhita utangira kubona babaye benshi uti muri iminsi abantu bari gupfa cyane nta gihe abantu batapfuye ahubwo wakuze bose uri kugenda ubamenya ukumva biranakubabaje mukanya ukamenya umuntu mukuru naho umwana ntabwo umwana ajya amenya abapfuye n'abariho ariko barapfuye kuva kera ahubwo ubu dutangiye kubimenya kubera ko tutangiye gukura so uko uri gukura nkuteguze ngo ibibazo bizaza ibituma ubona ko urukundo ntarwo ufite bizaza igituma uzabona ko nta trust nta cyizere ufite bizaza ahubwo biva hehe injira muri wowe reka nkubwire umunyarwanda yaravuze ngo imigani kw'imbanya myinshi numva yose ije imigani ivuga dans kwirwanaho wowe kushira muri wowe akimuhana kazi imvura ibise cyangwa se umuntu wundi wagufasha nta kindi kintu nagufasha nta cy'umugabo wawe yagufasha nta cy'umugore wawe yagufasha kugira ngo wumve ko urukundo ufite uri ukunzwe ijambo rya mbere rikaba ari narya nijyanyo ni ukukubwira ngo urukundo mbere yo kurusabiriza mbere yo kurushaka ahandi ntuzigere urubona mu bantu inshuti umuryango mugari umuryango uri restaurant mu baturanyi ahantu hose ntuzigere urubona igihe cyose utarwifitemo utarwifitiye utikunda utafite ibintu wakiriye mu buzima bwawe ababyeyi bawe baguhaye urukundo de 0 a 3 ans ya myaka umwana bakeneye urukundo ese wabonye urukundo ruhagije urwo waburiye mu babyeyi bawe n'urutegereze mu mugore wawe cyangwa mu mugabo wawe urwo waburiye kuri age buri age burya y'umwana abafite urukundo package agomba kurya bitabaye ibyo arwara bwaki ya dependance affective tuhora twiga hano banza wivure bwaki y'urukundo ufite muri wowe no mu magufa ahantu kure yanzara ijya iba mu magufa ikaba igikatu niko n'urukundo kenshi turushaka mu bandi kandi bidashoboka ko warubona so ugasanga kubera ko utigeze ubwirwa kuri mwiza umuntu yakubwira ngo uri mwiza ugatekereza ko umuntu agukunda c'est faux niba utarigeze uba wemerwa sibyo ngo ushimirwe ababyeyi baguheza bravo bakubwire ati go gendura bishoboye uri umuhanga noneho umunsi umwe wakura ukaba en besoin ya bya bintu noneho wabona umuntu ubikubwira ati yo uriya muntu arankunda ugahobera ukarara udasinziriye uri gutekereza ku muntu ngo ugukunda byaciye ibiti n'amabuye kandi uwo muntu ni ukubera ko yabashije gushyira nk'agatonyanga mu kanwa k'umuntu wuzuye umwoma uzarebe iyo umuntu afite umwuma afite inyota nyinshi uranywa amazi ntubanza kureba ngo pH irimo ngo niyihe niyo baguhereza nyabarongo wayinywa sibyo kubera inyota bitewe na level y'inyota yawe abantu benshi rero binjiye mu rugo biyangajije mu kintu cyitwa urugo kubera inyota y'urukundo bari bafite dependance affective bibeshya ku bintu byitwa urukundo kandi atari byo byari urukundo noneho bagera mu rugo bagahita babona bya bintu nta bihari rero reka nkubwire ntabwo umuti ari ukuva mu rugo kuko uzamara amazu umunyarwanda yaravuze ngo ushaka gushaka nk'uko nyina yashatse azamara amazu icyo basobanuraga ni iki ni ukuvuga ngo papa wawe ni umwe uwo muntu ni papa wawe kandi ayo maraso ya papa wawe ari mu maraso yawe ni ukuvuga ngo nushaka uriya muntu umeze nka papa wawe
urashaka kubaka nka mama wawe kandi mama afite ukuntu tw'udutriki yagiye akora kugira ngo urwo rugo arubemo noneho wowe ugashaka ngo wubake nk'uko mama wawe yubatse like umugabo umeze nka papa wawe niwe mfura ntabwo uzi ibyo mama wawe yakoze kugira ngo yicarire amahoro atahe mu rugo ntabwo uzi icyo papa wawe yakoraga ntuzaho babidiringiraga muri make ni nko kubaka muri illusion no kubaka urugo rutabaho niko rero benshi tumeze mu rugo muri imisi ko tudashaka kwicara ngo tu facing a challenge twahuye nazo urugo rukundo uri gushaka nshuti yanjye injira muri wowe banza wikorere wowe assessment wikorere analyse uvuga uti isimbi uyu munsi peut-être ntago wonse imyaka itatu none mfite manque mfite inyota yo konka cyangwa yo guhabwa affection iri ku rwego ndimo ndishuzwa urabona iyo wariye nk'ibinyobwa cyane cyangwa ibintu bifite amavuta inyota ugira niko manque zose z'urukundo dufite uko imyaka igenda yiyongera izo manque zisa nkaho ziri kugenda zigira ama flashbacks ayo ma flashbacks rero avuga ngo ndashaka urukundo uwagowe rero ntumugabo wawe n'umugore wawe rimwe na rimwe n'abavandimwe rimwe na rimwe n'inshuti ugasanga uriyenza urasaba urukundo urasabiriza so icyo kintu mbe banza wikunde wihe ibyiza wuhe umwanya wo kwitekerezaho we kwitiranya ibiva hanze akimuhana akazi imvura ihise sibyo we gutekereza ngo barankunda ese wowe urikunda take your time urye ibiryo biri hafi take your time ukora utuntu ukunda sibyo kenshi uzasanga umuntu utikunda abereyeho abandi arahembwa ntashobora kwigurira ikintu ntashobora ntiyitekereza nta kintu na kimwe yihakiza iteka aho uratanga kandi none iyo arangije gutanga ibyo yita urukundo aragaruka akaba empty agafeelinga like abuziya kwirwa kubera ko nta muntu n'umwe nkunda ku isi dore abamba n'abaruhiye dore narabushye inshuro nyinshi mbagirira neza none dore ibyo munyituye nta muntu ushobora kurira mu gifu cyawe yakunombera akaguha agapotaje igihe urwaye akagusukira ariko ntabwo ibyo bintu bibaho imana yaguhaye amenyo yo kwihekenyera kugira ngo umire urukundo urwishakemo iga uko bakora self love iyiteho niba udashobora kwiha ibintu byiza ntutekereze ko hari ahandi hantu byiza byava trust icyizere nacyo rero kiva mu bwana aho umubyeyi yakwizeye akagutuma ku muhanda akagutuma ikintu gihenze akagutuma kujya kumukorera ikintu kuri uyu mwana wakoreshejwe inshuro nyinshi nubwo abantu benshi batekereza ko ari bibi gukoresha umwana ariko ni sign ya trust sibyo icyizere nifite mu ngewe icyizere cyo kuba nzi ngo iki kintu ndagishoboye gitandukanye n'icyizere nge nakugirira gutegereza ngo ikintu uri gukora ngo ndaza kugishima cyangwa ngo ngihe agaciro nkivalide sibyo bitandukanye nuko njyewe nakwishakamo validation njyewe ubwanjye nkigirira icyizere icyizere nifitiye nicyo kizajya guhangana n'icyizere hanze bazangirira cyangwa se bakakimburira kuko umuntu ashobora kukugaya umuntu ashobora kuvuga ati nk'ibi bintu wakoze nibi nk'ibi bintu wambaye n'ibikisi bitewe na guziwe akaza akahita ashaka guhindura ibintu njya mbibona tuwe nk'ahantu umuntu agashaka ngo hindura ngo iriya myambarire ngo hindura iriya background hindura buri muntu wese afite ibintu ashaka ko bihinduka ariko arabishaka ko bihinduka ariko ntabwo azambwira ngo bihinduke gute kandi wenda araje akubitanye na trust yanjye asize ahungabanyije kandi anjugunya aho ngaho n'ubundi yanyumva cyangwa ntananyumve yabikurikira cyangwa ntanabikurikira aho ndiyo ndavugira kuri trust mu rugo rero akenshi tubura umanura amaboko ukavuga ati uriya mugabo n'ubundi ntanyizera reka nikorere ibyo nshaka uriya mugore n'ubundi nta cyizera mfitiye reka noneho mbyice iyo bigenze gutyo ukorera gushimwa ukorera kuri baranyica ukorera ngo barabibona gute banza wishakemo trust ese iki kintu ngiye gukora performance yacyo ndayemeranyaho n'umutima wanjye ese iki kintu ndabyemera ko iki kintu ngishaka kandi nkaba ngikeneye mu by'ukuri so icyo gihe rero uzaba uri gushaka trust iguturukamo niba njye nifitiye icyizere ukaza ukambwira ate ku isi rero iyo myenda wambaye n'ibyo bintu wambaye nzafata ibyo mbwiye mfate n'ibintu bindimo mbishakire igisubizo runaka ariko ntabwo njyewe nzava mu byanjye niba ushaka ko njyewe mba wowe njyewe nzamukurahe
ninza kuba wowe nzaba mvuye mu mwanya wanjye yewe kandi mu byukuri ngomba kuba ngiye so umugabo n'umugore rero trust yabo igomba kubanza ikava muri nyirubwite n'umwe ikajya guhura n'iyuriya akenshi uzasanga umuntu areklama ibyadafite ariko arashaka ngo ngiyewe mugirire ikizere nawe atifiti mugirire urukundo nawe urwa atifiti icyo gihe rero bizakuvuna nibijya kukuvuna uzabanza ukora ibyawe ntuve muri wowe ngo uje kuba muri uriya kuko uzaba witakaje ahubwo urwane no kugira ngo wowe banzuye muri wowe niba hari icyo uzajya gufasha uriya ukimufashe ariko wowe ntiwitakaze. So my family, my first ministry, tubifurije ishya n'ihirwe mu bintu byose nakagaruka kuri channel yacu. Ikaze ku Isimbi rya Yesu TV, muri kumwe nanjye Isimbi rya Yesu, coach, counselor, mentor, motivator. My family, my first ministry. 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 My family, my first ministry.